Yes, ni Kigali News nk'ibisanzwe iri niryo shakira urukumbi ry'amakuru yizewe hano mu Rwanda. Ikigali mu Rwanda abantu batandukanye bagize ubwoba, abandi bararira maze amarira yanga gukama bishingiye ku rupfu rubabaje cyane rw'umwana ufite imyaka 8 wapfuye anizwe n'umumotari. Mbese uyu mumotari byagenze gute kugira ngo anigire uyu mwana mu gatenga? Mbese niki kintu ubuyobozi bwa butangaza kuri aya makuru mabisha yumvikanye hano Ikigali mu Rwanda? Uru rupfu kandi rwashenguye batandukanye, hari icyo abaturanyi b'uyu muryango batangaza byinshi ku byerekeye uru rupfu, ibi ndetse n'ibindi bitandukanye bikubiye mu makuru twaguteguriye. Icyo tugusaba nuko adutera inkunga uyu munsi. Reba munsi y'ikino kiganiro handitse subscribe cyangwa sabone, hari bemeze ukandeho n'akazugira kahaza ugakande kugira ngo wemeze ko byiteka ryose uzahorana natwe, ndetse ubushimangiye ko uzahora uri nimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro n'amakuru tudahwema kugutegurira no kukugezaho umunsi ku munsi. Reka twitse gato ubundi tuze tukuvire mu zindi muzingo. Iby'iyi nkuru mbisha yashegesha Abanyakigali. Nongeye kuguha ikaze nk'ibisanzwe, iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira, iri niryo shakira urukumbi ry'amakuru yizewe hano mu Rwanda mu karere ka Kicukiro. Ahangaha ni Kigali ni mu Rwanda, ni mu murenge wa Gatenga. Humvikanye inkuru yateye abantu batandukanye gusesa urumeza, abandi batandukanye bagira ubwoba umusatsi uborosokaho nyuma y'uko humvikanye inkuru y'umumotari wafashe umwanzuro wo gufata umwana w'umukobwa ufite imyaka 8 akaza kumuniga kugeza ubwo amumaze mu mwuka akamwica. Mbese uyu mugabo cyangwa se uyu mumotari niki yabapfuye n'uyu mwana cyamuteye kuzabiranwa n'umujinya kugeza ubwo muca cy'ingoto akamuniga kugeza amumajemo cyangwa se kugeza amumazemo umwuka? Ibi byose n'ubundi nibyo tukiri kukuramburira. Iyi nkuru ijya gutangira amakuru avuga yuko umugore n'ubundi utuye muri umurenge wa Gatenga yacyuye umugabo amaze kumucyura, bararyamana. Amaze uku kuryamana kwabo ngo ntibyaza kugenda neza, ibyatumye uyu mugabo usanzwe akora akazi ko gutwara moto yaje kurangira yigira inama yo kwihorera kuri uyu mwana w'uyu mugore akaza kumufata mu ijosi akamuniga kugeza amumazemo umwuka. Uyu mugore rero asanzwe akorera uburaya ahazwi nko mu kagari ka Gatenga, n'ubundi ni muri umurenge wa Gatenga mu karere ka Kicukiro ho Ikigali mu Rwanda. Uyu rero nk'uko asanzwe bigenza, amakuru avuga yuko yagiye mu kazi nk'ibisanzwe maze amasaha y'umugoroba yagera akaza gucyura umugabo. Uyu mugabo n'ubundi nk'uko bari basanzwe babigenza ngo yaramucyuye bageze mu rugo bakora uburaya cyangwa se iyi mibonano mpuzabitsina yabo. Arangije gukora iyi mibonano mpuzabitsina nibwo uyu mugabo ngo yaje kuniga uyu mwana, n'ubundi nibyo dukomeza tugusobanurira uko byagenze. Ubwo hari ku itariki 31 werurwe 2024, ni ukuvuga ngo ni mu ijoro ryakeye cyangwa se mu ijoro rishyira irya 31 werurwe, ni ukuvuga hari kuwa gatandatu bishyira ku cyumweru cy'iyo tariki mvuze haruguru. Amakuru rero avugwa n'abaturage ko uyu mugore usanzwe ukora uyu mwuga w'uburaya yacyuye umugabo usanzwe ukora akazi k'ubumotari. Bageze mu rugo bakora ibyo bagombaga gukora ngo imibonano iraba ndetse ibyishimo birabasaga. Nyuma rero yuko ibi bibaye baje kugirana amakimbirane akomeye cyane ashingiye ngo kukuba uyu mukore yarabatuje amafaranga y'umumotari yose akayiba, yamara kuyiba bikaza kuzamura amakimbirane akomeye cyane maze bikarangira umugore asohotse mu nzu akirukanka. Ubwo yamaraga kwirukanka uyu mumotari ngo yasabiranyijwe n'uburakari ku rwego rukomeye cyane, maze arebye muri iyi nzu abura ikintu na kimwe yatwara kugira ngo yishyure amafaranga yose uyu mudamu yari amaze kumwiba. Nyuma rero yuko ibi bibaye ngo uyu mumotari icyo yahise akora, yahise asigarana umwana w'umukobwa wari uri aha ngaha, cyane yuko ngo yari aryamye uyu mukobwa ufite imyaka 8 ngo matari icyo yakoze yahise asingira ijosi rye maze suku muniga urufu ruraza biza kurangira n'ubundi uyu mumotari amukuyemo umwuka cyangwa se yishe uyu mwana w'imyaka 8. Umwe mu baturage bari basanzwe baturanye n'uyu muryango
utashatse yuko amazina ye ajya ahagaragara yabwiye itangazamakuru amagambo akomeye cyane ndetse yatumye aratandukanye basuka marira n'ikiniga aho yagize ati uyu mugore dusanzwe tumuzi asanzwe ari indaya yasanye umugabo bararana bamaze kurarana ntabwo tuzi ikintu batumvikanye gusa icyo twamenye nuko uyu mugore asotse yiruka uyu mumotari agasigarana ijosi ry'umwana bikarangira muneza mukuyemo umwuka nyuma y'uko aba baturage batangaje ibi twifuje kumenya icyo ubuyobozi bwo muri aka gace bwabo butangaza maze tuvugana n'umunyarwanda nshingwa bikorwa w'akagari ka Gatenga umugabo Rukika Christian maze atangariza itangazamakuru ko kugeza ubu ngubu uyu mugabo w'umumotari yahise aburirwa irengero ndetse atari yaboneka kugeza ubu uyu muyobozi yatangaje n'ubundi akomeza agira ati kugeza ubu ngubu umugabo yarataraboneka ariko umugore ribu yamaze kumucakira ndetse yamujyanye kugira ngo ajye gutanga amakuru anasobanure byinshi byimbitse ku byerekeye urupfu rw'uyu mwana yari yaribarutse si ubwa mbere uyu mugore apfushije umwana muri ubu buryo bw'amayobera kuko ku itariki ya 13 Gashyantare n'ubundi muri uyu mwaka yakozweho iperereza nyuma yo gukorana imibonano mpuzabitsina n'umugabo bari batahanye maze bikaza kurangira akana k'agahinja kitabye Imana ni kenshi cyane mu bihe bitandukanye hagiye kumvikana impfu nk'izi ariko igishengura benshi ngo nuko ibintu nk'ibi bidafatirwa ingamba zikakaye ndetse ngo zikurweho usibye kandi ibi ngibi aba baturage batangaza hari n'abagaragaza yuko kuba uyu mumotari yarakara uburakari yagize bukamwerekeza gufata ijosi ry'umuntu batagiranye ikibazo benshi bakemeza yuko ibi nabyo ari ibikorwa bitanga kwiriye bakanenga bikomeye cyane kuba uyu mwana yabigendeyemo ariko kandi bagasoza bamwifuriza kugira iruhuko ridashira iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira iyi ni inkuru mbi cyane cyumvikanye i Kigali Kicukiro ahazwi nko mu Gatenga aho umumotari yafashe umwana w'umukobwa uri mu kigero cy'imyaka 8 maze akamuniga akamukuramo umwuka ibi ngibi kandi bikaba byemejwe n'ubuyobozi ko muri kano gace abaturanye babaturanye n'uwo muryango nabo bakaba bagarutse kuri byinshi ndetse amakuru agasobanura avuga yuko uyu mugabo wakoze aya marorerwa yakomeje gushakishwa ndetse atigeze aboneka ibyatumye uyu mugore basambanaga cyangwa se nyina wa nyakwigendera ajya kwitaba urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha Libu kugira ngo ajye gukorwaho iperereza ku byerekeye iki cyaha cyo kuba hari umuntu watakarije ubuzima mu nzu ye iyi ni Kigali News nk'uko nabikubwiye dutera inkunga uyu munsi urebe muse kino kiganiro handitse subscribe cyangwa abone handitse ijambo subscribe nk'uko nabikubwiye kandaho n'akazugera kahazuga kande uraba wemeje ko byiteka ryose uzahorana natwe ko ndetse uzahora uri nimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro n'amakuru tudahwema kugutegura no kukugezaho umunsi ku munsi nimukomeze mugire ibihe byiza muri byose kandi turabifuriza ko mwahaha kandi mukaronka nimugira amahoro.